Bagucomekaho ibyuma mu gatuza, mu maboko, biba biduhira biniha tu, tu, tu. Rero nkavuga ati ubu napfuye tu. Nkibuka ko muri filimi iyo umuntu yapfuye ujya kubona ukabona ngo akarongo kagenda gutya kahise gatambika. Avuga ati reka nanjye ndunguruke, ndeba nkabona biracyari iminyorogoto. Avuga ati ndacyahumeka tukofe. Hari aho bigera umuntu akajya aseza. Rero dushimiye Yera yongeye kumpa umwanya hagera hano ikanyongerera iminsi yo kubaho. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ibi bintu bibiri bitahane: hari aho abantu bagera bakareshya. Ijambo rya kabiri, hari aho ujya ukorera Imana nk'uzapfa ejo cyangwa uwahura n'ikibazo bigahwaniramo. Rero dushimiye Imana yabarinze, nanjye ikandinda, ikatwongerera iminsi yo kubaho kugira ngo twamamaze izina ry'Uwiteka. Imana ibampera umugisha. Kwa muganga nahigiye ibintu bibiri mbere y'uko tuganira ijambo ry'Imana. Sindi bubatindire rwose, ubundi dutarame. Nahigiye ibintu bibiri. Ijambo rya mbere, namenye ko hari aho abantu bose bagera bakareshya. Ushaka ube witwa porofeseri cyangwa dogiteri cyangwa umupilote, hari aho ugera ukareshya n'umunyonzi. Hari icyumba kiba kwa muganga kibaho itara ry'umutuku imbere yacyo, hanze uribona uri hanze, nta mikino. Iyo ukinjiramo haza umuntu n'itaburiya akakubwira ngo kuramo imyenda. Uzi ko yabimbwiye nkahita nihagarara ngo n'ikabutura se. Noneho anyereka akananzi, amvuga no mu izina ngo pasite, na wa wundi w'imbere ukuta abashyira koko wa mwana we, ndi pasiteri, nta mikino, ushumba nta mikino. Hari aho amafaranga atinjira, hari aho ama etaje agarukira. Na shari mwasezeranye ngo muzatandukanywa n'urupfu, nawe hari ahasigara akavuga ati rwarize mwana, ugacaho. Kandi mwarasezeranye ko muzatandukanywa, ugacaho, bakakujyana areba agasigara. Nabonye ko ari abantu bareshya. Kiriya cyumba harimo igitanda kingana ukuntu, nanjye kukurabura reka mbigire ibanga, ntacyo abarangije mu Buhinde no mu Bwongereza n'icyabize Nyagatare, ni bose baryama kuri kimwe. Kofi nawe wakwirwaho. Ni kimwe. Jambo rya kabiri nyiraho kuri iryo rya mbere nahigi, nasanze ari ibintu byose bisigara ariko ukinjirana na Yesu. Ukinjirana na Yesu. Nta telefoni bagusigira ngo upipe sheri, oya, usigarana na Yesu wenyine. Bafungamo ibyuma mu mubiri, ubu nibanira ikirenge kimwe cyabaye Sophie, ikirenge kimwe ni Sophia mwana, ikirenge kimwe ni Sophia, ikindi ni kizima. Jewe nagiye muri konteri maze tuzabikuramo rya leta wabaye ubiretse mwana pasiteri, ntabwo bizavamo vuba, ariko barareba bakabona yuko hari icyo biri gutanga. Kire ni igikweto bamaye kugira ngo njye nambara hatazamo je ayo maburaka. Uzi ko banatobora we, bafite forezi. Noneho numvaga barimo batobora nkagira ngo ni insinga zahiye, naho nuhumurije neza numva ni utugufwa twanjye mwana turimo dushirira, baratobora gafungamo n'inyundo baba bazifite. Rero Imana yakoresheje uriya mudogiteri, nari ngiye kumuvuga izina nubwo yantoboye akafungamo ibyuma, ariko Imana imuha umugisha, niwe wabivumbuye. Arambwira ati: "Ngwino nkurebere." Arandeba, aravuga ati: "Renda kubaga." Bagira n'urushinge, ararugutera ukagira ngo nta mubajije izina, tunakoze ubukwe amezi 2 n'iminsi 24. Gusa icyo gihe wari umuterese neza? Maze Pastor. Gutereta, njye naraterese, hatereta uwifite. Ubwo se uteretse bakakwaka nimero iri kuri WhatsApp, cyangwa bakakubaza ngo n'Instagram harya, ngo Instagram witwa ngo iki, wasubiza guki? Mana iragukaranga jantije do. Ntabwo nizi imodokari ejo, njye namenye imodokari 97, permis nayibonye 2011 maze kurongora. Mviyora icyapa banyandikira 25, 2012. Mbura amafaranga, permis bayijyana ku Muhima, mbura amafaranga yo kwishyura 25. Ijya ni cya gihe batwaraga amapermis akagwa contravention, ijya retard, biba 35, mbura amafaranga yo kwishyura permis, iba ku Muhima imyaka 8, narabuze mirongo Warabuze itatu. 35. Nibagirwa ko nzi n'imodoka. Nta myaka 2 irashira dutangiye kujya saa sita na nijoro. Sengesho rikurerera abana bandi bambara supuresi ya 17, ya 20 na 40, uwawe akambara bodaboda agakomeza kukubaha. Sengesho riduhera abana ubwenge, abandi biga mu bigo by'120,000 primaire, 200, 300, 400, uwawe akiga aho batanga 7, agatsinda, agatsindira ku manota yo hejuru, kandi nta mwarimu wakura afite, kubera isengesho. Isengesho ryaratugaburiye. Isengesho tugasenga, amasengesho akagenda agakora ku mitima y'abantu, bakazana ibiryo. Mureke dusenge kugera mu rwego duhinduka. Afite iyo ugenda, icyo bita gutarasa. Mba ngendagenda muri karitsiye, nkubitana n'umugabo umwe ku yindi botike, ngo: "Pasita, ko wabuze baguhe fanta?" Mwati: "Rero ndimo ndihuta, muyime ndayinywera mu rugo, baranze akavide ndakagarura." None ukugira ngo bampe iryo vide, aba ariyo mugemurira madamu kwa muganga. Ndayimushyira, ayibonye ararira. Ku Muhima arambwira ngo: "Kuki utayinywera?" Ndamwati: "Sinari kugucura, chéri." Arangije anywaho, asigiraho mu gice, nanjye nywaho. Ubwo urumva umwana twamukujeho, nawe yari afite serumu, natwe ntitwari kuyimusabaho. Vuge ngo ni danger. Mwebwe muravuga gutyo, hari igitanda ugeraho ugasenga Imana ngo iguhishurire uko uryama, utaryama ucuramye hose kingana hasi. None iki cyo ndaryama ntera gutya gutya gutya, ndaryama ukabura umutwe no hepfo hose kingana. Bigeze bantumira njya mu gihugu kimwe, wenda sinirwe nyivuga izina, ni kera, ariko ngikubiswe nsanga banteguriye inzu yo kubamo. Ninjiye mu cyumba, wakandagiraga itapi ukabona amana ari gutebera, kubera ko ndebye igitanda rata wa gitanda we, ntago nkuraraho kubera ihungabana, nyirekera Yesu. Hari amasengesho dusenga yuzuye ihungabana, yuzuye ihungabana. Ndavuga ati: "Yesu, ngenda njya ndara hano hasi, wowe urare ku gitanda." Yesu aryama ku gitanda. Hari amasengesho dusenga yuzuye iki? Ihungabana. Ariko nubwo yuzuye ihungabana, Umwuka Wera ngo aratunihira, akagenda imbere y'Imana, akayasobanura, akayakeshura, agaca mu ruganda rwitwa Umwuka Wera, akavuga ati: "Umwana wawe ashatse kuvuga gutya." Mperuka ahangaha haburaga iminsi 4 ngo bambage. Murabizi ko nigeze nkora accident, hari hashize umwaka n'amezi 7 narayikoze. Moto imohoteye mwana, moto imohoteye, yakwepeye igare isanga aho ndi, iyita inkubita. Ndi kuganira n'umuntu nyuma y'ivatiri Imana yampaye, nanjye Imana yampaye Carina E, ariko nayise V8 mu rwego rwo kwica abazimu, nayise V8. Ikintu Imana iguhaye kitarimo amanyanga, ujye ukita izina. Amanyanga arimo muri iriya karina irejejwe. Niyo mpamvu nayise V8, mu rwego rwo kuzengereza abazimu. Mutirangonga ndivuza. Noneho hari aho batavuye mu kirenge, ntibamenya ko naho yahuriye. Burya za nshuro zose nazaga hano nabaga ndi gushira. None hari abari bazi ngo ni za ngendo zanjye, turi ko ntago zari ingendo mwana, nabaga ndimo nshiriramo nshiriramo. Najya kwa muganga bakambwira ngo ningabanye ibiro, ngo ni cheville, ngo hatinda gukira. Rero ngiye mu bindi bitaro muri Faisal, niho babonye yuko amagufwa y'amano yatangiye kuvungagurika, yangiritse. Uko bankoreraga kiné ahubwo niko bahangizaga, bahita bansaba ko bagomba kumbaga byihuse kuko hashobora kuzamo kanseri, kuko yavungagurikiraga mu mubiri n'inyama zarangiritse. Abashumba narabiberetse ku mafoto, barambaga. Abaganga nta mikino bagira, barabaga. Amazina ya gatatu ni amazina twitwa n'ibyago. Iyo wakoze agisida ugacika akaguru bakwita nde? Iyo wapfushije umugabo bakwita nde? Iyo wapfushije so na nyoko bakwita nde? Ubu njye ni uko nitwa, ndi imfubyi, warikuraho ukajya he? Amazina ya umva, reka amazina ya gatatu ni amazina twitwa n'ibyo dukora. Unyonga igare bamwita nde? Utwara moto bamwita nde? Utwara imodokari bamwita nde? Uwubaka bamwita nde? Umufasha bamwita nde? Ubu njyewe nitwa nde? Pastor. Amazina twitwa n'ibyo dukora. Izina ry'agasima ryanjye ryari Babusi. Hari mu mupasiteri wari imbobo, njye nari imbobo man. Hariya gogose. Uwari imbobo yicaranye na komanda, kandi twarakwepanaga. Ariko mwakomeye, Yesu amashyi we, Imana ishimwe.